Niba uzi ko udatunze iyi app muri telefone yawe, menya ko uri guhomba. Guhera uyu munsi shyira application ya Macadam muri telefone yawe. Ntabwo bwakira utagenze. Niyo waba uri mu rugo, wayishyira mu mufuka ukajya uzenguruka, uri kujya guteka, ujya gufata iki n'iki, ujya gufata aka na kariya, usohoka hanze ujya he, ntabwo bwakira utagenze. Ndetse n'iyo waba udakunda kugenda, ushobora gufata telefone yawe ukayizunguza. Reba nk'ubu ngubu ndimo ndazunguza telefone yanjye gutya. Ufata telefone yawe ukayizunguza. Uri kubona hano ko intambwe zirimo ziribara, intambwe zirimo ziribara. Ahangaha uri kubona step zirimo ziribara. Uzunguza telefone yawe iminota mikeya, coin bagusaba ukabura zujuje. Iyo wujuje 2500 hano, urazana ufata kano kantu aka ukakazana, ukavalidatinga coin zawe, bakazivunjamo amafaranga, akazamuka akajya hano hejuru kuri balance. Niba uzi ko udafite iyi application muri telefone yawe, menya ko uri guhomba. Tangira none ufate link muri description y'iyi video cyangwa muri comment ya mbere ipininze, ushyire Macadam muri telefone yawe. Ikibazo cyose uri bugire urambaza, ndagusobanurira, ndahari kugira ngo ngufashe. Nta mpamvu yo kugira ngo menye ahantu hari amafaranga mbyihererane, ngomba kukubwira nawe ugakorera aya mafaranga ukayaryaho.